umuyobozi w'umuryango w'agasinzira atambuke nyuma haba hasigaye ikindi gikorwa kimwe gusa tuza kwakira abaza kudusozereza Murakoze umuyobozi wa gahunda ntabwo ndi buje kure cyane kandi sinsubira mu byavuzwe ariko mu rwego rwo kunganira abafandimwe bose bamaze kuvuga ndi busabe mu byubahiro byanya aho mwicaye ko mwanyemerera tugahaguruka tukibuka intwari zose zimaze gupfa kugeza kuri majoro Kaminsobe trafatto mondo tumwe tubiboke bose Marakosi bavandimwe umuryango mugari w'abanyamurenge mu izina ryanjye bwite ndetse n'izina ry'abasinzira bose bari ku isi bazirikana ubwitange n'ubufatanye bwanyu bw'uyu munsi badatumye igikorwa cyo kubashimira nibyo barabizi neza ko muhaye mwikorera ariko kandi bafatikanije namwe muri iki gikorwa bazirikana gaciro mwahaye Kaminsobe major ndetse munibuka n'izindi ntwari zose zadukamiye mu bihe bitandukanye nanone kandi ndi butange mpore pore turi butange twese turayihana ntawe utagomba gufatwa mu mugongo umunyamurenge wese agomba gufata undi mu mugongo kubera ko ari ibihe bibi duhagazemo uriya munsi kuri iriya tariki inkuru mbi yatashye mu matwi y'umuntu wese umutima urakomereka kugeza kuri uyu munsi ni igikorwa cyaciye mu mugongo umunyamurenge wese ahari kubera iyo mpamvu umuryango mugari w'abanyamurenge tubahaye pole abasinzira tubahaye pole n'umuryango mutoya Kaminsobe avukamo namwe tubahaye pole hanyuma nge sindi busubire muri biriya byose byavuzwe kubera ko byose birunganirana ariko ndi buvuge igikorwa Kaminsobe yakorewe ko cyakorewe njyewe nawe ariko mbere yuko njya kuvuga igikorwa inzego zose bene data komisiyo yateguye neza cyane turabashimira kandi tukaba tubashimiye ku mwanya muduhaye tubahaye icyubahiro kuri uyu mwanya hari ibice byagiye bivugwa byinshi byinshi muri ibyo bice ntekereza ko hari igice kimwe gisa naho abantu bakibirengagiza kandi gikomeye aricyo nacyari inkingi mu nkingi zitumye uyu munsi imurenge hakitwa imurenge nitwirwaneho twirwaneho ndizera ko sa basirikare gusa harimo n'abasivile hano dufite abana bacu bakomerekeye muri ziriya ntambara batari abasirikare barahagurutse bajya kurwana tubahaye pole namwe imitima yanyu ubwitange ishuri mutigishijwe mwiyigishije ry'ubutwari ligatuma muhaguruka mukabikora kuko abasirikare bo babanza no kwigishwa byibura ariko twirwaneho nteza yigishwa aho muri tubahaye icyubahiro kandi abasinzira abantu mye ngo twirwaneho uri hano nawe tumubwire ngo icyubahiro cyawe imurenge ntabwo kizibagirana hanyuma abambanjirije gatoya yabari metre ndetse na munezero bagendaga bakomoza ku kintu ushaka kuvuga mvuga mu magambo makeya icyitwa genocide Genocide ubundi ni igikorwa gitegurwa igihe kirekire niyo mpamvu itumye munezero azana biriya bihe byose abantu ko bagiye bapfa
nukuvuga ko genocide si igikorwa umuntu yahaguruka ngo umunsi umwe ngo agishyire mu bantu ngo gishyire mu bikorwa ahubwo kigenda gikoreshwa kugira ngo abantu bagende bamenyera ubwicanyi bakagenda bumva ko ntacyo bitwaye kandi ubu bwicanyi icyo babugambiriye nukumara ahubwoko bumwe bukava ku isi cyo ni igikorwa cyitwa genocide iyo hatabayeho ubwo ngiye kuvuga uburyo gikorwa iyo hatabayeho ubwicanyi bukorwa umuntu ku wundi kugeraho abantu bose bazarangira hakoreshwa iterabwoba iryo terabwoba rigatuma abantu bahunga mwebwe muri hano Nairobi abari ahandi hirya no hino ubu ngubu twakorewe genocide ndabashimira ko muri intwari iyo mujya iyo tujya gushigikira umwanzi ubu tuba twaratataniye mu duce dutu twakino gihugu twagerayo tukemerera abana bacu gushaka no gushakwa ejo hazaza ubwoko bwacu bukazimirira muri ya moko yandi abantu bagiye baturana nayo icyo nacyo cyitwa genocide gusenyera abantu ukabarandura aho bari batuye hagasigara ubusa bagatatana hanyuma ninde ukora genocide ubundi genocide ni igikorwa kidakorwa n'abaturage muri za genocide zose zakozwe twifashishije iya bayahudi twifashishije iyo mu Rwanda umuntu uza kwisonga ni leta leta icyakora kuberako ni ubanza kwica amategeko yo kurengera ikiremwa muntu wa muntu igambiriye kuzica ikamutesha agaciro ikamwambura agaciro ikamugira ikintu ikamugira itungo iyapfuye ya mategeko yanditse agomba kurengera umuntu akaba atamurengera atamureba aho icya kabiri ni bande bandi bajya muri genocide bakora genocide na abantu batozwa na leta ntabwo ari abantu bitoza muri ya mayimayi yahozeho yibinka ikagera naho yibinkoko n'intama byari bisanzwe rimwe nari mugatekereza ko batewe n'inzara ubundi ugatekereza ko batewe n'ubujishi ariko uyu munsi mayimayi kihayikora ni umugambi bigishijwe wo kwiga uburyo bwo kurandura kwica abanyamurenge umuntu ku wundi hanyuma abantu ba gatatu bajya mu ciciro cyo gukora genocide n'abaturage abaturage batozwa ko uwari umuturanyi we ko atakiri umuntu bakamubwira bati buryo wamubonaga ukamuha agaciro ko ari umuntu ntabwo byari byo dore uko ateye ni inzoka ni umwicanyi ba bantu bapfuye bawe niwe wabishe ndetse abantu bawe ubu ngubu dushinjwa byinshi n'imitego ngo yahoraga batega bakira abatwa n'abandi barayidushinja iyo bari yinka bumva ko bari imbogo zabo zo mwishyamba izo mu mashyamba yabo ngo bari bararazwe na basekuruza ibyo byiciro ko ari bitatu bigira uruhare iyo bifatikanije iyo bidafatikanije genocide ntabwo ikunda noneho kuri major kaminzobe uriya munsi uriya rupfu yapfuye ni igikorwa cy'icyitegererezo ko uburyo bwo gutegura genocide bamaze kubitegura neza leta yafashe kaminzobe iramugemura imukura mu maboko yayo kuko amaboko ya leta arakomeye imugemurira babandi yatoje uburyo bwo kwicanya ubw'ubwicanyi iramutanga imaze kumutanga igikorwa kindi yabwiye babandi babwira ngo nubwo ari majoro w'igihugu narimo nsoma hariya birambabaza iyo byanditse bime nkabona babyanditse kuvuga ngo ndi majoro kaminzobe babarongeye ngo majoro wa leta ya Congo w'igisirikare cya Congo kubera ko igisirikare cya Congo nicyo cyazanye kaminzobe muri bibiliya hari umurongo uvuga nibyo ubwo yaje ngiye kurangiza kaminzobe yapfuye nk'umushenzi kandi yari umugabo abahamije bose ntabwo yigeze abikigwari ariko kubera yuko amaboko yari amufite niyo yamutanze hanyuma bano bamwishe urupfu bamwishe n'igikorwa batanze cy'amakuru nta munyamurenge wari uhari hari uwigeze kuvuga WhatsApp umwe ukabyaramwe amakuru ya WhatsApp amwe muzamuvuga ngo nimufite ubwire neza ko umuntu wazovuga ngo nibamubwire neza
yaza ashaka ngo avuba avuga iki uru rupfu rwa Kaminzobe rurimo kugaragaza neza uruhare rwa leta muri genocide yateguriwe abanyamurenge kwica amategeko ibyo bavugaga hano no kugaragaza ko umunyamurenge nubwo babafite mu gisirikare ko ntacyo bavuze ko igihe cyose bazabatanga bagapfa hanyuma igikorwa cy'anyuma cyo kurya umuntu umuntu iyo bamwambuye ubu muntu ahinduka itungo no kuvuga ko cyagikorwa cyakozwe wa munsi cyakorewe umunyamurenge wese kandi uwo munyamurenge wese uko ahagaze uyu munsi ni wewe beretse ko ushobora gupfa nuri ya rupfu hanyuma mu gusoza ndi tuzashira ntabwo tuzashira nihagira ukubwira ko iterabwoba ryamugezeho kubera ko ileta yatanze igikorwa muri iriya foto batanze harimo ibintu byinshi ariko harimo n'iterabwoba kubwira abantu bantu bose bari muri diaspora babwira ngo kiriya si igihugu cyo kujyamo kiriya ni igihugu barya abantu uzibeshya azapfa ruriya rupfu no kuvuga ko iyo ni message batanze ikindi kandi muri message y'abantu bariyo bababwiye ko nta muntu n'umwe bagomba kwizera ko bari abantu bose bari hariya ko ari abanzi babo hanyuma tukaba tubashimiye imiryango myiza tukaba tubashimiye baturage batuye muri Kenya ko mwifatanije n'umuryango bagasinzira kudufata mu mugongo muzadohorere gutyo nubwo urupfu ari rubi ariko igikorwa cyiza mwakoze twakibashimiye murakarama.